Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe rishimwe kandi rihabwe icyubahiro. Ndagushimye kuri uyu munsi kongeye kuduha umunsi wo kuganira n'ubwoko bwawe aho uri hirya no hino. Ndagushimiye kuko uri Imana idahinduka, uko wari uri kera n'uyu munsi niko ukiri. Uri Imana y'ibyiringiro kandi y'imbaraga n'ubutware. Tegeka natwe tukumvire, izina ryawe rishimwe. Amen. Twongeye kuganira ku ijambo ry'Imana nanone, kandi mbanje kubasuhuza aho muri hose. Abari mu gihugu cy'u Rwanda nanjye mperereyemo ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Imana yacu ishimwe. Abari hirya no hino mu bihugu duhana imbibi, abari Burayi ku mugabane w'Iburayi, abari Aziya, abari Oceania, abari Canada, abari South Africa, abari mu bindi bihugu ntabashije kwibuka akanya, mwese Imana y'amahoro ibaha umugisha. Ngarukanye ijambo rityaye kandi riryoshye. Uyu munsi ndashaka ngo uryoherwe nge ndivuga nawe wumva utwarwe ndabigusabye. Ntacyo mpfa nawe, sinkuza aho uri, ariko urandeba ubasha kunkurikirana, ubasha kumva ubu butumwa bukubake. Imana ishimwe cyane. Tugiye kumvana ijambo ry'Imana hano riboneka mu Bami ba kabiri. Iri jambo, amen, iri jambo rirakomeye. Iri jambo tugiye kumvana mu Bami ba kabiri ni ibice bibiri n'ubundi. Turasoma duhereye ku murongo wa mbere. Titire y'ijambo iravuga ngo Eliya ngo azamurwa mu ijuru. Abantu bamwe bajya babwirwa ijuru bakaryumva nk'amateka, bakaryumva nk'ibitabaho. Ati sogokuru yavuze ijuru, simbizi imbara rigezemo, nyogokuru yavuze ijuru. Ariko nubwo utashobora guhagarara hano ngo uhamye nimba sogokuru wawe yarigiyemo, ukaba udashobora guhamya ko bene wanyu barigiyemo, ukaba udashobora guhamya ko abuzi barigiyemo, ntushobora no guhamya ko batarigiyemo, kuko nawe ugarutse akubwira ngo sinagezeyo. Imana yacu ishimwe. Iyo ufite amakuru y'uwagezeyo cyangwa ugarukiye inzira agakora akakubwira ati burya ntari hari, ntabyo nabonye, aho uba ufite icyo uheraho uvuga ko ritabaho. Cyangwa wa wundi ukugisha impaka akubwira ngo ntabyazi ntaribaho, uba ufite icyo ushingira uvuga ngo niribaho. Igihe rero ntawe ugarutse akubwira ko ntarigezemo, ahubwo yagezeyo asanze ari heza tayari. Nanjye aho niho nshaka kuba. Imana yacu ishimwe. Ijambo ry'Imana riravuze ngo Eliya azamurwa mu ijuru. Umurongo wa mbere wavuga ngo nababwiye ni mu Bami ba kabiri mu bice bibiri ngo Eliya azamurwa mu ijuru. Ngo igihe Uwiteka yendaga kuzamura Eliya ngo amujyane mu ijuru, amujyane muri serwakira, Eliya ahagurukana na Elisa i Gilugari. Eliya abwira Elisa ati ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka ntumye i Beteli. Ngo Elisa aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe, sinsigara. Nuko baramanukana bajya i Beteli. Bagezeyo abana b'abahanuzi b'i Beteli baza gusanganira Elisa. Baramubwira bati aho uzi ko uyu munsi Uwiteka agiye kugukuraho shobuja? Arabasubiza ati ndabizi, ariko ni muceceke. Uko niko abana b'abahanuzi bavuze ngo Elisa arababwira ngo ndabizi, ariko Imana ishimwe cyane. Aravuga ati muceceke. Noneho umuntu wa kane ngo Eliya arongera aramubwira ati Elisa ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka antumye i Yeriko. Nawe aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe, sinsigara. Nuko bajya hehe? i Yeriko. Kurikirana neza ijambo ry'Imana. Nawe aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe, sinsigara. Nuko bajya i Yeriko. Bagezeyo abana b'abahanuzi b'i Yeriko basanga Elisa, baramubaza bati aho uzi ko uyu munsi Uwiteka agiye kugukuraho shobuja? Arabasubiza ati ndabizi, ariko muceceke. Imana yacu ishimwe cyane. Eliya arongera aramubwira ati ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka ntumye kuri Yorodani. Nawe aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe, sinsigara. Nuko barajyana bombi, maze bakurikirwa n'abana b'abahanuzi 50. Baragenda bahagarara kure aho babitegeye, ariko ubwabo bombi bageze kuri Yorodani barahagarara. Eliya yenda umwitero we, arawuzinga, awukubita amazi yigabanyamo kabiri, amwe ajya ukwayo ayandi ukwayo. Bombi bambukira ahumutse. Bageze hakurya, Eliya abwira Elisa ati nsaba icyo ushaka cyose ndakigukorera.
ntaratandukanwa nawe. Uwo ninde wabivuze? Ni Eliya wabwiye Elisa ati nsaba icyo ushaka cyose ndakigukorera ntaragira gute, ntaratandukanwa nawe. Imana ishimwe ngo ntaratandukanwa nawe. Elisa aramusubiza ati ndakwinginze ndaga imigabane 2 y'umwuka wawe. Vuga ngo amen. Imana yacu ishimwe kandi Imana yacu yabwe icyubahiro. Ndabizi uvuza amena. Imana ishimwe. Aho niho nshaka ndashaka tugendana wumvira ijambo. Aramubwira ati rero ngaho ufata imigabane 2 ubyumve neza ndabizuza ubwenge bwinshi kandi uri umunyabwenge uri intiti. Imana iguha umugisha ubisobanukirwa kurushaho. Ntabwo yamubwiye ngo ndashaka 1/2 cy'umwuka we, ahubwo yaramubwiye ngo ndashaka imigabane 2. Bivuze ngo ndashaka ibyikubye 2 ku mwuka wawe. Imana yacu ishimwe. Noneho Eliya aramusubiza ati uransaba ikiruhije cyane, icyakora numbona nkigukurwaho birakubera bityo, ariko nutambona siko biri bube. Imana ishimwe. Bakigenda baganira haboneka igare ry'umuriro n'amafarashi y'umuriro birabatandukanya, nuko Eliya ajyanwa mu ijuru muri serwakira. Elisa abibonye arataka ati data data wabereye Isirayeli amagare n'amafarashi, nuko ntiyongera kumubona ukundi, maze afata umwambaro we awuta nyaguramo 2, atoragura n'umwitero wa Eliya ataye asubirayo. Ageze ku nkombe ya Yorodani arahagarara, genda wa mwitero Eliya ataye awukubita amazi, aravuga ati Uwiteka Imana ya Eliya irihe? Amaze gukubita amazi yigabanyamo 2, amwe ajya ukwayo ayandi ukwayo. Elisa herako aratambuka, maze babana b'abahanuzi b'i Yeriko bari bamwitegeye bamubonye baravuga bati umwuka wa Eliya ari muri Elisa. Nuko baza kumusanganira bamugezeho bamwikubita imbere. Imana yacushimwe. Iri jambo riraryoshye nkurikije ukuntu ndimo kuryumva, uko niko nshaka ko nawe uryumva. Iri jambo ry'Imana rigaragaza abagabo 2, ndetse sibo gusa, rigaragaza n'urundi ruhande rubonekamo abana, ndetse rikagaragazamo n'ubutsinzi, rikagaragaramo Elisa ko yabaye umunyabwenge uzi no kwihangana kandi utakebakeba ngo arebe, uzi guhamya icyo agomba guhamya. Imana yacu ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana yatubwiye umugabo witwa Elisa yari umugaragu. Ijambo ry'Imana yatubwira umugabo witwa Eliya yari shebuja. Akenshi murabizi nta mugaragu ujya uruta shebuja. Wowe unkurikiranye aha ngaha ufite akazi runaka, ukora mu mushinga runaka, ukora mu kigo gikomeye, ukora mu maprive, cyangwa se ukorera leta, cyangwa se ukura uwigenga, cyangwa se ukorera umucuruzi, cyangwa se ukorera abikorera, cyangwa se urengenia. Uko unkurikiranye uri kose wibuke ko hejuru yawe hari uwundi muntu kurusha ubundi gutwara. Ubwo reka tuvuge ngo niwe shobuja mu kazi kose ukora, wa wundi ujya urwanira no kugira ngo umuhereze raporo ubone uri hejuru yawe. Ubwo bivuze ngo ni shobuja. Igihe uzagenda wamanitse intugu ukagenda umwereka ko ari wowe bosi, ntabwo uzatera kabiri, kuko uzabura umugaragu ushaka gusimbura shobuja. Noneho Eliya, nge uburyo mbibona, Eliya yari afite umwuka wera w'Imana, kandi Elisa nawe yarawufite, ari nawe wamubashishaga gukora no kubaha no kunamba cyane kuri shebuja. Yesu ashimwe cyane kandi Imana yacu ishimwe. Noneho amaze kugira uwo mwuka, Eliya agira umugaragu we wamwumviraga, wamutonagaho, kandi uwo mugaragu ntekereza ko atari wa wundi ukorera ibihembo, kuko Eliya yaramubajije ikintu gikomeye, aramubwira ngo nsaba ikintu ushaka icyo ari cyo cyose. Nk'umugaragu yagombaga kumubwira ati genda nsigire hariya wabaga, abariho nibera muri iriya nzu yawe, cyangwa se genda nk'umutungo wari ufite abariho nijyanira, cyangwa se genda ume isambu abariho nijyanira. Elisa nawe areba kure kuko yari afite umwuka wera w'Imana, ariko yari atarahabwa ubutware n'Imana bwo kugira ngo ibyo afite abishyira ahagaragara. Niyo mpamvu ngubwira ngo ntabwo urutugu rujya rukura ngo rusumbe ijosi. Ushobora kuba uri umwana mu rugo kwa so, ukaba uri n'umutunzi urusha so umutungo, ariko umenye ko igihe cyose wageze imbere yawe iso azitwa so, nta na rimwe uzigera witwa ise wa so. Ntabwo bizashoboka. Uracyari munsi ya so, aba ari umukene uri umukire, ujye ugenda kubwira ngo icara hariya wicaraho, kubera ko ubutware bwawe waba urabufite, ariko wageze kwa so uracyari munsi y'ubutware bwe. Noneho uriya Elisa
amaze kugenda neza mu butware yahawe akurikirana shebuja nawe aramwemerera barajyana mu buryo bugoye. Shebuja atashaka ko bahita bajyana, ariko Imana igahereza ubwenge uriya Elisa. Wibuke ko Imana yari irimo imutegura kugira ngo Elisa asigarane ubutware bwo gusigara hanura akora imirimo n'ibitangaza mu izina ry'Imana ishobora byose, ibyo Eliya yajyaga akora. Noneho rero Imana yagomba kumuha n'ubwenge bwo gutangira kubyitegura no kubigendamo neza, kugira ngo igihe kiri imbere asigara akoreshwa umurimo w'Imana. Imana yacu ishimwe cyane. Noneho Eliya ngo aragenda, bamaze kugenda hari abana b'abahanuzi bafite iyerekwa ribaho, ubyumve ubyubakeho. Wenda ntabyo ufite cyangwa ufite ryinshi, ariko iyerekwa ribaho mu buzima busanzwe, mu mpano z'umwuka Imana yatanze, n'ibyo kwerekwa nazo zibamo. Noneho bageze imbere abana b'abahanuzi barabibona ko Elisa na Eliya bagiye gutandukana. Ngo babibwiye Elisa ntabwo yabyamutunguye, yarababwiye ngo ye ndabizi ariko ni muceceke. Bivuze ko amakuru yarayafite, ni nayo mpamvu Eliya atamucishaga hariya ngo ahita aca yibyihuse. Yari afite amakuru yuko hari ikintu gikomeye kigiye kuba kandi agomba gusigarana ubutware, niyo mpamvu atihutaga kubwira abana ngo babisakuze. No yaravuga ngo ndabizi ariko ni muceceke. Arangije atona kuri shebuja, baragenda bambuka bagiye Yeriko, baragenda bajya Beteli. Aho hose aramubwira ati sinsigara rwose tugende. Noneho bageze aho birangiye, bageze kuri finale, shebuja Eliya abaza umugaragu we Elisa ati none se koko urashaka ko ngukorera iki kugira ngo ubashe kuba tutandukane? Ngo Elisa aratekereza gato cyane, atamubwira ati nta kindi nifuza, ndashaka kumpa imigabane ibiri y'umwuka wawe. Eliya ariko we urumva kandi iriya migabane ibiri ya Eliya na Eliya yari afite, kuko Elisa ntabwo yamubwiye ngo banza usabe ibyo ufite byikube kabiri noneho mbiguhe, ahubwo yaramubwiye ngo ndashaka ibyikubye kabiri ibyo ufite. Urumva se yari abifite? Ntabyo yari afite. Nawe yaramubwiye ngo unsabye ikintu gikomeye kandi kiruhije. Ngo ariko kandi haleluya, ngo mbona ntandukanwa nawe, ngo kubisabye uko niko biri bugire gute, niko biri bukugendekere. Elisa nawe aratuza mu gahe gatoya, niko byagenze. Eliya haza amagare y'umuriro n'amafarashi atandukanya Eliya na Elisa, aramujyana. Undi nawe afata umwitero wa Eliya, ahabwa ubutware kuko inzira baciye bagenda yarayigarutse. Ageze mu nzira atera umwitero mu mazi muri Yorodani, igabanyamo kabiri, arambuka aragaruka. Imana yacu ishimwe kandi Imana yacu ihabwa icyubahiro. Elisa rero aragaruka akoreshwa n'Imana. Eliya nawe arajyanwa, ubu ngubu ari mu ijuru. Rero nawe wahura n'umuntu yaba yizera yaba atizera, ngo erega ngo mu ijuru ntabwo ribaho. Bibiliya itubwira ko Eliya yagiye rwose. Uyu munsi wana nitubwira ko yagiye. Wowe ubihakana, Eliya yagarutse arakubwira ngo naragarutse ntabwo mpari. Mwaba mwarahuriye mu kihe gihugu? Mu by'ukuri mbura n'umuntu wese akagukoramo ibyiringiro ufite ngo yanga ibyo uvuga ngo ntabwo ari byo, ashingira kuki? Yakubwira Eliya nimba atuye Musambira, ngo uzamusangeyo atwereka hatuye. Yatubwira Eliya nimba atuye Ikinazi, ngo tuzajyayo tujya kureba. Yakubwira nimba Eliya atuye Imbarara, ngo tuzajyayo tujya kumureba. None se nimba ataragarutse ngo ababwire ko atagezeyo, umuntu uwo ari we wese akudebesha hirya ngo birahari. Bibiliya irabivuga. Ubu n'ubuhanuzi butabeshya, ubu n'ubuhanuzi tugenderaho bukatwubaka tukubakika. Imana yacu ishimwe. Ahantu rero harimo isomo rikomeye cyane. Ubundi mu buzima bw'umuntu dukwiriye kumvira ndetse no kubaha. Dukwiriye guhitamo tudahubutse, tugahitamo idufitiye umumaro by'igihe kirekire, aho guhitamo irobe ry'umutsi muri bumane nimugoroba ejo ukongera ugasonza. Imana yacu ishimwe. Jewe rero iri jambo nagira ngo rigufashe, ujye uhitamo neza, ntugahubuke, ujye uhitamo neza kandi wakire, kandi ibyiringiro byawe byo ku mwami uharanire cyane kuzagira amahoro. Imana yacu ishimwe. Wowe nkurikiranye, Imana iguhe umugisha. Wowe nkurikiranye, Imana iguhe umugisha. Wowe nyumva, Imana iguhe umugisha. Dufite ibyigisho byinshi, dufite ubuhamya, dufite impuguro ku rubyiruko cyangwa se kububatse, dufite byinshi byo kubaganiriza, kandi nawe ushobora kudusangiza iyo nkuru unyuze ku murongo wa telefone 0788417346, cyangwa se dushobora no kuguhereza email kugira ngo utwandikire. Turashimira cyane abantu bagiye baduha ibitekerezo, batuganiriza, bamwe badushimira, abandi batubwira ibindi twarushaho kunoza kugira ngo ubutumwa bubashe kugera henshi kandi bubafashe. No mu gihe kidatinze turimo kubitegura, ntabwo ari kera. Turabaye website mugomba gucishaho ibitekerezo byanyu kugira ngo twubake umurongo mugari wo kubwiriza ubutumwa, kugira ngo abantu bababaye bongere bishime, abantu bari bafite agahinda bongere banezerwe, abantu bari bafite umubabaro rwose. Nimba unyumva ufite umubabaro,
Yesu ari mu ruhande rwawe, ihangane, higira ibiguhangayikisha ngo urebe hirya ati biragenda gute. Imana iri mu ruhande rwawe, ibyo waciyemo byari bikomeye cyane, byaguhigaga kuruta ibyo ubona none ubwoba burakwihebesha ukumva ko ibintu bicitse. No, siko bimeze. Ihangane ukomere, kandi nugenda ntabwo uzasanga uri wenyine, hari n'abagiye imbere yawe, hari n'abazagukurikirayo. Imana igire gute? Imana iguhe umugisha. Mwavuganaga na Bishop Mugema na Eli.